kuki igitsina gikomeje guhezwa. Igitsina ni kimwe mu bintu by'ingenzi abantu bakora kandi bafitiye akamaro, cyane cyane mu myororokere no kwishimisha. Ariko abantu benshi bakunze kugira isoni zo kukivugaho, kuko bibatera isoni, bikanatera isoni aho barimo kubiganira. Kuva kera mu mico itandukanye, ibintu byitwa ubuzima bw'imyororokere aho biva bikagera, abantu bakomeje kubifata nk'ibizira. Si mu Rwanda gusa bimeze gutyo, hirya no hino ku isi ni uko. Imwe mu mpamvu abantu batangaza uko igitsina ari ibanga. Kuba igitsina ari ryo tandukaniro ry'ibanze ritandukanya umugore n'umugabo, nicyo gituma abantu benshi bagira isoni zo kuvuga ibijyanye na cyo byose mu ruhame. Urugero nk'iyo umuntu avuze igitsina cy'umugabo, ahita yumva ubushobozi bwe bwo kubyara no gushimisha umugore, akaba yagira isoni. Impamvu imyanya ndangagitsina itavugwa kandi ni uko ari urugingo rw'umubiri abantu bose banyuramo kugira ngo bavuke. Nyamara ntibibuza kuba urugingo mu zindi ngingo nyinshi zigize umubiri. Ibintu byose birebana n'igitsina ntibikwiriye kuvugwa kugira ngo nibura abantu bagerageze kwitwara neza. Mbese izi mpamvu zaba ari ze? Mbese kutavuga ibyerekeranye n'igitsina ngo abantu babiganireho cyangwa babiganirizeho n'abatabizi, byaba bituma koko abantu bajya mu busambanyi? Nuko mbese kutabivuga bituma bidakorwa? Nubwo abantu birinda kuganira ku gitsina, igitsina no guhuza igitsina byahozeho, kandi ubusambanyi ni imwe mu myuga ya mbere yabayeho ku isi. Mu Rwanda ho basangiraga abagore, aho bagiraga bati umugore ni uw'umuryango, cyangwa ngo abaturanyi babyarana abana basa. Yewe na se w'umuhungu ashobora kugira icyo yibariza mu kazana we bikitse gukazanira. Ibyo nazo ntizaburaga nubwo bataga abakobwa mu Rwabayanga. Imyigishirize y'ibijyanye n'igitsina mu bihugu bitandukanye. Nko mu gihugu cy'u Buholandi bigisha umwana ubuzima bw'imyororokere agitangira kumenya ubwenge, kuva amashuri abanza akazarinda akura nta kibazo namba afite ku birebana n'igitsina. Ibindi bihugu byabanje kuvuga ko ibyo bidakwiriye, nyamara isuzuma ryakozwe nyuma yaho ryasanze ko mu bihugu byigisha ubuzima bw'imyororokere hakiri kare ku bana badahura cyane n'ibibazo byo gutwara inda z'indaro ndetse no kurwara indwara zifatira mu myanya ndangabitsina. Mu gihe mu bihugu batigisha abana ibyerekeranye n'igitsina ko baba barimo kurira, ibyo byerekana ko ari byiza kumenya hakiri kare ibyerekeranye n'ubuzima bw'imyanya ndangabitsina kugira ngo umuntu amenye uko yirinda. Ntabwo bikwiriye ko umwana akubwira ati ndimo kuribwa mu ikabutura, cyangwa se ati mama dore ndimo kuva amaraso mu ijipo. Batabizi rero bishobora no kutabimenya, kandi isoni zirusha uburozi. Niba wowe muntu mukuru uzi iby'igitsina, ugomba gutekereza ko n'umuntu w'umwana cyangwa ukiri muto azahita abimenya mu buryo bworoshye. Biroroshye gutera inda umukobwa udasobanukiwe n'iby'igitsina kurusha usobanukiwe, kandi biranoroshye kugira ngo umusore udasobanukiwe n'iby'igitsina arware SIDA kurusha usobanukiwe. Naho rero twirinde kandi twikuremo isoni kuko zirusha uburozi.